Hashize iminsi igera kuri itatu abaturage batuye mu murenge wa Ntongwe mu mudugudu wa Ntonga mu mukagari ka Kayenzi. Abaturage bashakisha umukecuru witwa Kamanzi Odeta waburiwe irengero. Kuri ubu ngo baje kumusanga mu gishanga cy'Akabebya kigabanya umurenge wa Ntongwe ndetse n'umurenge wa Mbuye ari mu bisheke yitabye Imana. Iyi nkuru yaje gutera benshi mu baturage urujijo bitewe n'uko umurambo wa nyakwigendera bawusanze mu bisheke bagakeka ko ngo ari abagizi ba nabi baba baramuhotoye bakamuta muri ibi bisheke abandi nabo bagakeka ko ngo yabaranyweye kamanya kenshi ubundi ngo bikarangira hasize ubuzima. Nagiye ku isabato agiye gukoresha radio ye yarapfuye mu mataba mu mudugudu wa Mataba hakurya ahantu hari nduhu. Yego. Noneho amaze kuyikoresha ajya kugura icupa ryo kunywa. Amaze kugura icupa ryo kunywa mu gutaha kwe ananirirwa mu nzira. Ntakeka ko yaba yaragiriwe nabi. Rwose ntakeka ko yaba yaragiriwe nabi yagendaga akizana akicyura. Ariko umunsi wo ku wa gatandatu nibwo ibyo byarangiye yagiye mu Mataba. Njye nkeka ntekereza ko abantu bashobora kuba mugirira nabi hanyuma bakagenda bakamushyira mu bisheke kandi ikibazo rero nukumva kuva ku isabato kugeza ku wa mbere iyo urebye aho hantu ni ahantu abantu banyura ni ahantu ubona utavuga ngo umuntu yabura amara iminsi atari yaboneka ahantu hagerwa kandi abantu bamenye ko n'umuntu yabuze. Abaturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo Kamanzi ngo yafashe radio akajya kuyikoresha mu wundi murenge baturanye wambuye ariko ngo bagategereza ko azataha bagaheba. Iminsi yaje kugera kuri itatu abaturage batangira gushakisha uyu mukecuru ariko ngo baje gukubitwa n'inkuba babonye umurambo wa nyakwigendera mu bisheke. Aba baturage bifuza yuko ngo hamenyekana icyaba cyahitanye uyu mukecuru Kamanzi Odeta maze ngo hagakorwa iperereza kuko ngo urupfu rw'uyu mukecuru na n'ubu ngo ruracyateye urujijo. Bavuga ko ngo nta makimbirane bari bazi uyu mukecuru ngo yari afitanye n'abantu gusa ariko ngo yari asanzwe ari umukecuru ukunda kwizihirwa mu gihe ngo yasomye kamanyinya. Abandi bakanakeka ko ngo yaba yaranyweye kenshi ubundi ngo gutaha bikamunanira kugeza ubwo ngo yaje kujya kurara mu bisheke. Nubwo ariko bamwe banavuga yuko ari abagizi ba nabi bakeka ko ngo baba baramuhotoye ubundi ngo bakaza kumuta muri ibi bisheke dore ko ngo nta n'inzira ibamo. Banakeka ko kandi ngo uyu mukecuru aho yari yagiye mu murenge wa Mbuye bakeka ko ngo aribo bamugiriye nabi mu gihe ngo yari yagiye gukoresha radio ariko ngo hari n'abari bamubonye ngo yasomye ku gacupa bagakeka ko ngo aho yanywereye naho ngo baba baramushyiriyemo ngo bigatuma nyakwigendera hasiga ubuzima. Yari umukecuru muzima utanduranya n'abandi. Yego. Ariko noneho ikibazo cye cyaje kuvuka turatekereza ko giturutse mu Mataba mu murenge wa Mbuye. Ko niho yari yagiye. Nuko ubugizi bwa nabi busanzwe bukorwa abantu ntabwo ari beza nkuko bamujyanye kwa muganga nkuko RIB yahageze tugize amahirwe tukamenya intandaro y'ibyo bintu byadufasha twaba tugize amahirwe. Oye Imana ibihagazemo rwose tukabona iperereza ritunganye kuko nanjye n'iperereza ndimo kumva nuko numva ko uyu muntu asa n'uwahohotewe wishwe. Kuko urumva neza naho yari ari mu bisheke nta kuko hirya aho hagana mu mazi hari ngo hari umusambi urumva umusambi rero bamaze kumwica nibo bamuzanye ngo bawushyira ku mazi ubwo ngubwo we bamurambika mu bisheke. None se ubwo urumva uwo musambi wazanywe n'iki ukajya aho ku ruhande rw'amazi undi bakamurambika mu bisheke. Ubwo urumva atari ubwicanyi bwo mwamugani burimo. Abaturage batuye muri uyu mudugudu wa Ntungamo bavuga ko ngo bakunze kumva inkuru za buri kanya z'impfu za hato na hato zikunze kumvikana muri aka gace ariko bakavuga ko ngo ziterwa n'urugomo rukunze kugaragara. Bagasaba ko ngo ubuyobozi bw'aka karere bwakegera bamwe mu baturage maze ngo akabigisha kwirinda urugomo rwa buri kanya kunze guteza impfu za hato na hato muri aka gace. Nk'uko nanjye mbyumva buri gihe inkuru mukunda gukora ku maradiyo mu Ruhango haba ibibazo byinshi igihe cyose kumva inkuru abantu bicanye wishe umugabo we umugabo wishe umugore we mbese mu karere ka Ruhango izi nkuru zirahaba kenshi. Njye icyo mbona ni uko igihe ibintu nk'ibi byabaye igihe bidakurikiranywe ngo habigaragare ababikoze bahanwe cyangwa tumenye amakuru nyuma y'uko ibintu byagenze atari nk'uko ubu ngubu
tugiye gushingura umuntu bikaba birarangiye mu cyumweru gitatu kumva undi numva hari ikibazo igihe cyose habaye ibintu by'amahano ariko nyuma bikarangira nkuko tugiye guhurira ku itabaro gutya umuntu akabura burundu. Ku murongo wa telefone umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Ntongwe ngo tumubaze kubyiyi inkuru yakomeje guteza urujijo ku rupfu rw'uyu mukecuru ariko ntago yigeze twitaba. Mu butumwa bugufi twamwandikiye ntabwo niyigeze busubiza ariko mu gihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Amakuru ariko umunyamakuru BTN TV yaje kumenya n'uko urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwaje gufata umurambo wa nyakwigendera mbundi ngo bakajya kukorera isuzuma mu bitaro by'akarere ka Ruhango biherere mu murenge wa Kinazi. Umurambo ariko wa nyakwigendera ukaza kugarurwa kuri ubu wamaze gushyingurwa. Nyakwigendera Kamanzi Odeta yitabye Imana afite imyaka 59 asize umwana umwe. Umurambo wa nyakwigendera ukaba wasanzwe mu gishanga cy'Akabebwa kigabanya mu murenge wa Ntongwe ndetse n'umurenge wa Mbuye. Imana imwakire mu bayo. Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ahanini mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Ntongwe nibereye mu mudugudu wa Ntungamo ndi mu ntara ya Majyepfo. Mukeshimana Pascal ni umuturage utuye mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye. Uyu muturage atuye mu mudugudu wa Gihuma avuga ko ngo yaje kujya kwaka inguzanyo muri banki yitwa CPF ineza ikorera mu karere ka Muhanga maze ngayiguza amafaranga agera kuri 3.5 million ngo baza kugirana amasezerano n'iyi banki uburyo azajya yishyuramo aya mafaranga ndetse ngo baza no kumuha imyaka 3 yo kuzamaze kwishyura aya mafaranga. Uyu muturage avuga ko ngo yaje gutungurwa no kubona iyi banki ya CPF ineza ikora muri aka karere ka Muhanga yaraje kwica amasezerano ubundi ngo ikamutereza cyamunara kandi igihe cyo kwishyura bahanye kitari cyarangira. Twafashe credit muri banki, tumaze gufata credit muri banki turishyura, tumaze kwishyura amezi 7 COVID iradutse yadutse icyo twari twasabye amafaranga ni kirombe cy'amadafari kubera ko bateranira abantu benshi urumva ko ubuyobozi bwabwiye abantu ko bagomba kuguma mu rugo. Twatunguwe n'uko twabonye impapuro zitwitura ko bateje cyamunara kandi twari twanditse ibarwa yo kubasaba ko baduha kohererezwa nk'uko BNL nayo yabisabye amabanki kugira ngo yohereze abakiriya bayo. Avuga ko inguzanyo yifashe mu mwaka 2020 ikaba yari kuzarangira muri uyu mwaka 2023 mu kwezi kwa 10 none ngo kuri ubashize umwaka bamutereje cyamunara kandi ngo amasezerano bagiranye n'iyi banki yo kwishyura kitarigeze kirenga ibyo afata nk'akarengane yakorewe n'iyi banki. Uyu muturage avuga ko ngo ubutaka yari yatsemo inguzanyo yari yabutiye umukecuru mu kigero cy'imyaka 92 kuri ubu ngo uyu mukecuru akaba akomeje gusembera kandi nanone ngo wari wa mumuti yatarigeze abura ubwishyu bwo kwishyura inguzanyo yatsiye banki ngo akabona ko ibyakorewe n'uyu muyobozi w'iyi banki ari akarengane gakomeye cyane. Iyi sambu yaje gutezwa cyamunara iri hagati ya hegitari 2.5 ndetse harimo n'amazi atandukanye ariko ngo baje gutungurwa no kubona iyi sambu ngo iguzwe n'umwe mu baherwe wo muri uyu mujyi wa Muhanga maze ngayigura amafaranga agera kuri 3.6 million guza. Mu gihe ngo wari watsinguzanyo kuri iyi sambu atarigeze abura ubwishyu bwo kwishyura banki ya CPF ineza kitari cyakagera bitewe n'uko ngo bari kurangiza kwishyura inguzanyo mu kwezi kwa 10 k'uyu mwaka wa 2023 mbere yuko irangira kredi umwaka kontra irangira. Ukererwe twebwe twari tuzi ko ukererwe burimo twari tumaze kubwishyura 700,000 ntabwo rero bihanganye ko ubukererwe tuburangizamo ngo dukomeze tubishyura cyane cyane ko twari turi gukora nakoraga akazi ahubwo bo bihutiye guteza cyamunara kugira ngo ubuyobozi bundenganure mbishyura amafaranga yabo kuko arahari ntabwo nize mbura ubwishyu nta nubwo nize ndegwa urukiko ruze rufata icyemezo cy'uko watezwa cyamunara. Nakarengane nakorewe n'umuhesha w'inkiko na banki
Bamwe mu baturage batuye muri aka gace bakeka ko ngo impamvu ibanye yihutiye guteza ubutaka kandi amasezerano bagiranye n'umuturage atararangira ngo kuri ubu butaka bukabuturanye n'uruganda rugiye kuzaza rukora sima muri aka karere ka Muhanga. Ibyo ngo bakeka ko ari ugushaka gutwara ubutaka bwabo kugira ngo bazagurirwe n'abo bashoramari bifuza yuko ngo bahabwe ubutabera, bagasaba ko ngo inzego zitandukanye zakurikiraniye banki ya CPF neza ikorera muri aka karere ka Muhanga ngo kugira ngo barenganurwe. Aba baturage bavuga ko ngo kuri ubu kuyoboka amabanki nk'aya bigiye kuzagorana, aho kumva banyu yaka inguzanyo maze ikagutereza cyamunara kandi amasezerano mwagiranye atararangira. Ubwo dusanga ari akarengane ko hano na hantu harimo zone y'inganda ubwayo ikiburanwa bambe ingwate ukuntu ingana twatangajwe n'amafaranga bayatejemo cyamunara miliyoni 3 n'igice n'amafaranga make cyane, kuko hano harimo miliyoni byibura tugereranyije zaba ari nka 40 zirenga. Ubwo rero tugasanga aba bantu babifite mindi nyungu bihariye abahubwo aba muri banki n'uyu muhesha w'inkiko muri banki neza CPF neza twasabaga n'ubutabera kugira ngo bukemure iki kibazo, kuko iki kintu kisha ahantu niba umuturage umuturanyi batabizi urareba uyu mukecuru ubwe nawe uramwibonera n'amaso yawe, ntago waza mu bantu baje bigira abantu b'inganda we ni buryo we yabifashemo ntakarengane yakorewe, ahubwo niba ari kwa mabanki akora ntawe uzayongera kuyagana. None ze niba babona ikinano agiye kugira inyungu umuntu bakamuhaye amafaranga amugirira inyungu, none ba ubwo baragira ngo bamutereze ibye rwihicwa mu buryo bw'ubujura. Njyewe ndavuga yuko bihuse bande abo gerante n'umuhesha w'inkiko barihuse, kuko niwe umukecuru urashaje wabasinyiye bagomba guhamagara umwishingizi bakamuteguza bati iyi mpamvu iyi niyi akabasobanurira impamvu yariyo, ariko gufata ibi ngibi bigatwarwa gutya ntabwo ibi ni akarengane rwose. Uyu muntu rero Pascal yafashe iriya nguzanyo yatezwe na Kamunazi Isabelle, yego noneho yose ntabwo yayikoresheje anaye ni kwa makuru avuga yaragiye yagabana n'umuhungu wa Kamunazi, hanyuma amaze kugabana n'umuhungu wa Kamunazi rero basiganiriye kwishyura. Naho rero kuva ku kwezi kwa mbere cyamunara ubwa mbere siswe twayeteje yatejwe na RDB kuko n'urwego rubifitiye ububasha, yego kandi rwabikoze bubahirije amategeko. Wa mumbira akazaza kundeba ku karere, yego iyo tukatiganira nkareba uburyo twakora muguromuro, kuko urumva ntabwo umuvugizi ngomba kubukora kuri izo nshingano zanjye. Hakunze kumvikana amabanki nk'aya akunze gushishikariza abaturage kuyagana ndetse bakemerera abaturage no kubaha inguzanyo, ariko ugasanga rimwe na rimwe izi banki zise ziteza cyamunara imwe mu mitungo itandukanye kandi igihe cyo kwishyurana kitararangira. Ibikunze guhombya abaturage abandi nabo bakirukira mu nkiko ariko ntibigire icyo bimara. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samson, ahandi ni mu karere ka Muhanga, ndi mu murenge wa Nyamabuye, ndi mu ntara y'Amajyepfo.